En fait, la stratégie du Rwanda est, je peux dire, vise quatre types d'objectifs. Le premier objectif, quand le Rwanda mène la guerre via le M23, c'est d'abord son économie. Son Rwanda rushoje intambara binyuze muri M23. Icya mbere ni ukubera ubukungu bwabo. Ubukungu bwabo hagati ya 40% to 60% bushingiye ku mabuye y'agaciro biba. Koruta yose dufite muri Masisi. Ndabizi ko Masisi ifite koruta iri hagati ya 40% ashobora kugera kuri 60% cyangwa 80% by'ububiko bw'isi yose. Ibyo rero ni inyeshyamba zishaka kugira ngo ibashe kuboneka ihora mu Rwanda. Rero amahoro aramutse agarutse muri iyi Kivu ya ruguru, bivuze ko ingengo y'imari ya Leta ya Kigali izagabanyuka hagati ya 40% to 60%. Iyo niyo mpamvu ya mbere ku Rwanda mu Rwanda. Intego yabo ya kabiri ni ubukerarugendo. Muzi ko Rucuru ari igicumbi cy'ingagi zo mu misozi. Iyo rero hari umutekano muke muri Rucuru, biba bivuze ko u Rwanda rwonyine ari rwo noneho ruzifite. Kandi murabizi ko kugira ngo ubashe kubona ingagi, umukerarugendo yishyura hagati y'amadolari 500,000 to 2,000,000. Ibyo bigatuma ubukerarugendo bwinjiriza u Rwanda hagati ya 300,000 to 500,000 z'amadolari ku mwaka. Ubwo rero kubiba umutekano mu Rucuru bituma ubukerarugendo buhagarara. Intego ya gatatu ituma u Rwanda ruteza intambara mu by'ubukungu ni ubucuruzi. Ubucuruzi murabizi, niba imihanda ya Masisi, Rucuru na Gicanga bifunze, u Rwanda rwohereza ibicuruzwa byarwo byose Goma kuko biba bikenewe cyane. Niyo mpamvu rero bagomba gukomeza guteza umutekano muke kugira ngo bakomeze kohereza ibyo bicuruzwa. Impamvu ya kane ni ibijyanye n'inyubako. Bifashishije amabuye y'agaciro batwiba, Abanyarwanda babonye ubushobozi buhagije bwo kubaka inyubako nyinshi Kigali ndetse na Gisenyi. Abakongomani benshi rero kubera umutekano muke bahitamo kujya gukodesha izo nzu i Gisenyi cyangwa i Kigali, bikaba byaragaragaraga ko bimaze kugabanyuka. Bivuze ko rero intambara iramutse irangiye, icyo cyiciro mu Rwanda kizagwa hasi. Izo rero nizo mpamvu zigera kuri enye zituma u Rwanda ruteza intambara. Nakavuze n'izindi nyinshi ariko umwanya ntuhagije. Gusa izo nizo ngingo enye z'ibanze maze kuvuga zituma u Rwanda rutifuza ko amahoro agaruka, kuko bishobora kugira ingaruka kuri izo nkingi enye navuze. Donc voilà plus ou moins les quatre mobiles pour lesquels la guerre est menée au Rwanda. Je pouvais développer, mais comme on n'a pas suffisamment de temps, c'est à l'intention de tous les auditeurs et téléspectateurs, les quatre éléments pour lesquels le Rwanda ne veut pas qu'il y ait retour de la paix, parce que ça va affecter les quatre secteurs que je viens de développer tout à l'heure. Turabasuhuje cyane rero bakunzi bankuye mu rugye Ive Official, tubashimira uburyo mukomeje kutwereka ko akazi dukora mugaha agaciro. Iyo mukurikiye ibiganiro byacu, amakuru tubagezaho bari iby'agaciro cyane, natwe tubafata nk'abantu b'indashyikirwa. Ive, nawe ndagusuhuje. Ndagusuhuje cyane Seriva. N'amahoro. N'amahoro. Ibyo bintu mvuze hari aho bihurira n'ikinyoma se? Oya, njye ndi umwe mu bantu bubaha kandi baha agaciro abantu badukurikira. Nibo ba bosi, ni ba patron, ni abafatanyabikorwa, ni inshuti, ni abavandimwe, barimo ibyiciro byose rwose. Mu gihe cy'amasaha y'ijoro narungurutse kuri Yellow Paper ngo ndebe ko nabonaho izina ryawe Ndaheba. Kigiye ntikiragira. Inko nihira igihe. Kigiye ntikiragira rwose, ndacyafite imyaka myinshi nimba bizanaba. Hari igihe ureba Yellow Paper ubundi ukavuga uti banshyiraho ngiye gukora iki. Ariko niba urebera ku myaka, ariko hari amabazijyaho dabi. Oya, imyaka hari n'abajyaho nduta. Ibyo binyereka ko nkuze. Ariko ntabwo ari ibyo. Ndacyakeneye experience mu bintu runaka, ndacyakeneye kugira ibyo nitaho cyane mu masomo. Kandi hari n'igihe ureba ukabona bidahura n'inzozi cyangwa iki. Ntakubeshye, ntabwo inzozi zanjye ariho kujya kuri Yellow Paper kuvuga ukuntu ngo bakudezinye ngiye gukora izi nshingano. Keretse wenda nk'umunsi umwe, uri kubona nk'uyu mwana bamwita gute uyu wo mu Bigogwe ufite ahantu yakoze ubukerarugendo bushingiye ku izina rye. Ndyibuka ariko nzi ko hari ibikorwa rwose ibere rya Bigogwe. Ku ibere rya Bigogwe nk'uriya uburyo asohotse kuri Yellow Paper birashimishije. Bino nka biriya ndabikunda. Nanjye ejo bikaza bambwira batuze ukuntu bimeze. Ahubwo ayo makuru nararangaye. Kiriya kiyaga twakikwihereye, nawe ukimaze icyo ushaka.
leta yamutije ubutaka okay akoreriho umushinga ubiriya bari ikintu cyiza cyane yego inama ya minisitiri rero yateranye ndetse rifatwa imyanzuro itandukanye ariko hari n'abayobozi bagiye bashyirwa mu mirimo unarebye amatitre y'ibitangazamakuru byagarutse kuri iyi nama y'abaminisitiri wavuga ngo ingingo ebyiri za mizizindi ni General Patrick Nyamvumba wagizwe ambasaderi w'u Rwanda muri Tanzania ndetse n'umukobwa ntabwo yabaye umugore kuko mu mishize yakoze ubukwe ni Gisa Teta umukobwa wa Gisa Rwigema navuga ngo nizo titire za mizizindi kuri uyu mukobwa birashimishije nyuma babona biba byamaking byagize headline wavuga ngo nyuma yuko se ahaye igihugu amaraso nibura abana be nabo none uyu munsi batangiye kugisavinga yahawe inshingano ziri kurusho bishyirwa muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yarasanzwemo ubwo yazamuwe mu ntera yazamuwe mu ntera ahabwa inshingano ziri kurusho harimo ikintu gikomeye apari yo kuba ari umukobwa w'umuhanga ndavuga academically nibyo biri bizwi neza akaba umuntu werekanye spirit y'umutima ukomeye ndetse no gutekereza neza naho ndeba mu bukwe bwe uri mu bukwe buke His Excellency yatashye tukabibona ku mashusho akavugiramo n'ijambo rikomeye araza umuntu wabaye hanze cyane yashaka umunyarwanda sibyo uyu munsi atangiye gusavinga igihugu ziriya nshingano rero hari ntana zajya agiye abavuga ati nitwa Gisa Teta batiza umwana wa Lady Fred Gisa Rwigema ibaze nk'ubu uyu munsi yagiye kwa Samora Mashiri yagiye muri za Mozambique abavuga ati umwana wa Rwigema yagiye Uganda babwira ati ariko muri ibyo bintu muri kuganira n'u Rwanda ngiyumva gutya kandi uri wibuke wowe Madame Janet mwende ubwo ari kuganira na Janet Museveni ati wanditse igitabo uvuga uburyo papa wanjye yakorokoye umunsi umugiye gupfa ati ibyo n'ubuvandimwe uramenyewe n'u Rwanda ntimwongere kurebana nabi ibyo bintu mushoje intambara ku Rwanda nanjye naba ndimo kandi dufitanye isano ni kimwe kuba isa afitanye igihango cyiza n'igihugu ni byiza rwose kubona ishusho ye agenda azamuka biranejeje n'ababyeyi babyaraga umwana ariko nubajyaga basimbiza umwana wabo ngo kurugejuru nawe navuga ngo buriya aho Fred Gisa Rwigema ruhukiye aba yamurebye akishima avuga ati nibura biramutse yari bishoboka yabari kumwenyura akavuga ati safa yaba yishimye avuga ati omwe hari kiri kuza kuri iyo appointment ya General Patrick Nyamvumba navuga ngo ntabwo ari ubwa mbere umusirikare ukomeye mu Rwanda agizwe ambasaderi mu gihugu runaka twarabibonye ba Frank yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Uganda Mugambage n'uwari umugaba w'ingabo hari wahoze ari umugaba w'ingabo nawe wabaye ambasaderi mu Buhinde Charles Kayonga yego ntabwo ari gusa buriya na Kayumba mbere yuko adisatinga yes nawe yari mu Buhinde yabaye ambasaderi urumva n'uyu munsi urebye hari ibihugu byinshi wasanga ba ambasaderi ari abasirikare yego na Mushyo Kamanzi nawe ku rwego rwa general ni benshi niwe yego icyo twavuga wenda nuko ntabwo twaherukaga kuvuga ngo ari mu nshingano runaka mu buryo buzwi ngo nk'uyu munsi navuga ngo Major General Karamba na ambasaderi w'u Rwanda muri Angola ariko nanone kudezinya ba ambasaderi b'abasirikare ubundi bijyanye akazi ka ambasaderi buriya bazakubwira ngo ni highest rank muri diplomati muri diplomacy ambasada w'igihugu imodoka ziri atashi kuri ambasaderi ziba zifite iminite zinafite iminite ubutaka bwa ambasade buba bufite iminite n'ubudahangarwa n'ubusugire ntayigayezwa rimwe akenshi ugasanga ambasaderi arajwa na role za diplomacy cyane ariko ngiye kubwanga iyo mbona umusirikare rimwe na rimwe mpita ndeba ngo agiye mu gihugu kimeze gute agiye mu gihugu kiri friendly agiye mu gihugu cyo kureba abantu banyuzamo bagahunyeza bakanatwarwa n'agatotsi cyangwa agiye mu gihugu abantu bagomba kureba amaso bayakanuye cyane ibyo nabyo hari igihe mbyitaho iby'inama y'abaminisitiri unyemereye twabyihorera twigiraho twe tugiye okay reka twerekeze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo perezida w'iki gihugu rero bita Felix Tshisekedi cyangwa se Faci
Yego. Ku munsi weje yajyanye ibiganiro na Perezida wa Angola nkuko twari twanabivuze, nawe yari yanabiteguje mu kiganiro yajyanye n'itangazamakuru mu cyumweru gishize, avuga ati ku munsi wa kabiri nzaganira na Lorenzo ku bijyanye no kureba uburyo inzira y'amahoro twakomeza kuyorienta akaba ari bwo buryo ducamo. Nabonye rero ku matitire y'inkuru menshi ari kuvuga ko ngo yaba noneho yagonze akemera kuba yagirana ibiganiro ariko na Perezida Paul Kagame. Handi ntabwo byari ntabwo yari yabyumva. Ntabwo ndi umuvugizi wa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, ariko nkurikije imvugo ze zitandukanye ntabwo nibwira ko yigeze yanga ibiganiro na Tshisekedi. Yakunze kuvuga yuko we yifuza ko ikibazo cya Congo cyakemuka mu buryo bwa politiki, kandi ko rwose u Rwanda rurambuye amaboko kugira ngo rutange umusanzu ushoboka muri urwo rugendo. Impungenge nsigaranye ni izihe? Twagiye tubona amakuru yuko haba inama rimwe na rimwe bahuriramo zikazamo kubahuka, zikazamo gushwana ibintu bitamenyerewe mu nama z'abanyapolitiki. Ni iki nibaza? Si ibyo ntabwo bishobora kugira igihe bikamurambira akavuga ati ubundi se uyu muntu dushobora guhura akantuka cyangwa se agatuka delegasiyo yanjye mu buryo bweruye? Hari iki kizere noneho ko niduhura hazabaho kuganira? Kuko ubushize twabonye amakuru mu bitangazamakuru bitandukanye k'inama iheruka kubera ya Addis Ababa rwose itigeze inamara isaha ku mpamvu zisa nk'izo zagasomborotso zo kutumvikana nyine abantu bakavuga ati ariko no gukomeza twicaye ubanza ari ugutumwanya. Nibyo ngibyo nkavuga. Ubwo we yaba yateye iyo ntambwe ejo ndimbwe yabivuze, njye navuze ko ari byiza. Nabonye akenshi bitungura abantu iyo uvuze ngo Tshisekedi ibintu yavuze ni byiza, banza bazi ngo de facto yo kuba igihugu cye kibanye nabi n'u Rwanda ega ariko nta kintu cyiza yagira cyangwa wamubonaho. Umuntu wavugaga ngo turarwana muendere skarimushe turarasa, ejo akavuga ngo ntiturasa, iryo jambo ni ribi? Ntabwo ari ribi. Umuntu wavugaga ngo ntituzaganira adiye ntituzongera guhura adiye, sibyo? Ntituzongera guhura ejo bagahura, none musa kuvuga ati twagane. Ibyo bintu ni bibi? Ntabwo ari bibi. Hari ibintu biba ari byiza. Buri ibintu byiza bitangizwa n'ibintu bitari byiza cyane, sibyo? Uyu munsi wabona ari kuvuga ati noneho twahura, ejo ukuntu kuguhura kwabo kuvuyemo amahoro y'akarere kose. Ega sinzi nimba mbona ko izi ntambara zo muri Congo atabaye ikizizimye ko zizakorera ishyana akarere. Izi ntambara abantu babakerensa mu kazirebera ngo mu bushobozi bw'igisirikare cya Congo gusa, mu mvugo za Tshisekedi. Nyamara ibihugu byose by'akarere ubona bikanuye biri kureba ibibera hariya, kandi izo ntambara zigenda zishamikira amakimbirane n'ibindi bihugu. Noneho hakabamo na interi, buri gihugu gishobora gutekereza ngo aha hantu twavaniye interi niyi. Byaba byiza Congo ibonye amahoro n'akarere kose kakabona amahoro, kandi Congo itayafite ruri gushya akarere ntikazibeshye ko kayafite. Cyane cyane ko biba bifata no mu buryo bweruye, uretse wenda wabareba hafi. Niba ibintu bifata birimo u Rwanda bikabamo Congo bikabamo Burundi muri rusange, ayo mahoro ntago yapfa kuboneka. So reka rero tugaruke ku bijyanye n'ibyo nyine yatangazaga, ariko muje uvuga ati naho muri rusange hari intambwe yabitewe biba byiza no gutangaza ati nemeye ibiganiro. Ubushize yaravuze ati rwose inzira y'amahoro ndayemera, ariko ku rundi ruhande ugasanga hari aya magambo ubundi yari asanzwe azwiho ameze nko guhangana cyangwa se gushyira u Rwanda cyane mu majwi, ko nabonye bishoboka ko yaba yaroroheje ariko bikaba byimuriwe mu bayobozi be ba hafi. Cyane cyane ndabishingira ku ijambo ry'umugabo witwa Paruku yagiranye ikiganiro n'igitangazamakuru cyitwa Top Congo. Agaragaza noneho afata u Rwanda koko, bimwe twavuga ngo Felix aruvuga kenshi muri discours we yaruvuze byinshi, avuga byinshi abigaruka, bavuga cyane cyane mu byo bibanza bavuze ko u Rwanda ahamye yuko arirwo ruteze intambara muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Ibi byo ntabwo n'ubundi byaba biri gusenya yanzira twavuga ngo yashobokaga yo kujya. Ntabwo Tshisekedi yahinduye uko atekereza u Rwanda cyangwa uko arubona, we yagabanyije ubukana. Nubwo urufaransa rwanjye rutari kuri plafo, ariko ejo bundi naramwumvise rwose mu kiganiro n'abanyamakuru, yakoresheje ijambo rishushanya gutya ati ku kijyanye no kugaba ibitero ku Rwanda nagabanyije amarere. Sibyo? Ariko ntiyahinduye ibyo ashinja u Rwanda, ntiyahinduye ibyo arukekaho, ntiyahinduye icyo arwifuzaho.
Erega nibyo by'intambara rero roheje imvugo y'intambara nanababwiye impamvu zitandukanye zatumye bigenza kuriya ariko yavuze ngo u Rwanda rubishaka n'ubundi ntabwo tuzanga kuyirwana yavuze ko intambara ikenewe rwose bari tayari kuyirwana ibyo rero byasaba kuba umuntu adakurikira kuvuga ngo byarahindutse uyu munsi rero Tshisekedi ari busy mu bindi urebe ntari kwicara muri Congo urebe kuva inama ya Addis Abeba yarangira abandi ba perezida baratashye atindayo ahagereye muri Congo ari kuwa kane w'icyumweru gishize niba ntibeshye yahageze kuwa gatatu kuwa kane ikiganiro n'abanyamakuru sibyo weekend yari muri Namibia kandi ubwo Namibia bavuye gushyingura hage ngo ahita agirana inama na Cyril Ramaphosa agirana inama na Evariste Ndayishimiye ndetse na Lazarus Chakwera perezida wa Malawi w'u Burundi no Afrika y'Epfo avuye aho na atrakata anyuze mu rango ntibyagutungura havuye naho yerekeza ahandi mu gihe rero ibyo ngibyo bigize mu gihugu none ubona na guverinoma yabaye ikuweho afite abandi bantu bamuvugira mu batahirukaga kuvuga cyane uyu Julien Paluku Kohongya ejo twanamugarutseho mvuga nti hari amakuru bigeze kumpaka ashobora kuba ari umuntu wabaye mu Rwanda wahize sibyo uyu mugabo ibyo byo ntabwo ndisho ariko yabaye guverineri wa Nord Kivu hafi imyaka 12 yabaye ministri kuba guverineri wa Nord Kivu urebe ngo yari guverineri wa Nord Kivu ryari bya bihe bya CNDP sibyo yarahari mu bihe bya M23 ya mbere inafata goma ifata goma hari ku butegetsi bwe sibyo mu gihe byo kwidissolve mu gitegucyo yarahari cyo koze M23 yagarutse yarahindura inshingano yego umugabo rero numwe mu bantu rwose bifatiye u Rwanda kugahanga cyane nkuko abantu babyumvishe buriya riri ya jambo nirirerire nari narishyize mu Kinyarwanda ryose byose n'agace k'umunyamakuru natekerezaga ko twabikora gutyo ariko umutima urambwira uti harimo uburyo bwo kwirinda copyright abakongomani nabo yasigaye isheni nyinshi z'abanyarwanda zivuga ibintu byo muri Congo basigaye bazivanaho uri kumva hakabamo n'ikintu cyo kuvuga ngo simutize umwanya uhagije fatamo igice kiri kurusha navuga ngo niho kari agace twasigaranye niko yavugagamo ibintu bikomeye cyane bikomeye ariko yari yavuze ibintu byinshi cyane hanyuma rero mu byo yahereyeho yavuze ati ikintu cyatuma yavuze ibintu bine ngo bishobora kuba bituma u Rwanda rutifuza ko intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo birangira nkuko wabyumvishe yavuze ko icyambere ari ibijyanye n'amabuye y'agaciro ku Rwanda rufite inyungu akoresha n'imibare akavuga ati buriya bijyanye n'iby'u Rwanda rwinjiza hagati ya 40% to 60% bikomoka ku mabuye y'agaciro ibyo rero barabikeneye kubera ko bashaka ko donc ubukungu bukomeza kuzamuka icyo ngicyo n'ubundi nubwo akivuze ariko n'abandi barakivuzeho urebye n'uburemere yabivuzemo wabivugaho iki cyane nk'umusesenguzi ku bijyanye n'ari yabuye y'agaciro avuze za masisi n'ahandi hari uburyo mbona Congo y'uyu munsi ya Tshisekedi navuga ngo uburyo intambara y'amasasu ku Rwanda ishobora kuba bayishyira ku munzani bakabonera goranye yego bakona n'ikiguzi cyayo kirahenze bakona no gushoboka kwayo biri kure y'ibi cyangwa ntabwo ari ibintu biteguye aka kanya ariko nimba ari intambara bashoje ku Rwanda ikomeye ni intambara yo kururega nyine kuruvuga amagambo binyuze mu itangazamakuru n'ibindi bintu bitandukanye iki kinavuga ejo ndi perezida wa Congo Félix Antoine Tshisekedi mu kiganiro n'abanyamakuru yarenzaho avuga ibirenze ibyo uziko Tshisekedi yageze no gushinja u Rwanda kwibikaho ikawa yayivuzemo ya akavuga ati bo twe bafata ikawa yacu hano bakayigura yagira hariya bakahita bayibrandinga nk'ikawa ikomoka mu Rwanda ntabwo sinzi mbumva uburyo ari igitero gikomeye kubera yuko u Rwanda nimba hari ibintu rufite byamamaye ku isi mu bikomoka mu Rwanda icyayi n'ikawa by'u Rwanda
bigera no mu bihugu bisanzwe bizwiho guproduce ibyo bintu style bigakundwa uzashake nk'umuntu utembera Brazil akubwira Brazil bari mu bantu beza k'ikawa cyane ego urumva ariko umuntu azakubwira ati ikawa n'icyayi by'u Rwanda hari iwacu bihagera ahubwo ari nk'iby'abakire ari rosherishe eh bikenewe uzabaze umuntu uba muri ibi bihugu bikonja uzakubwira ati k'icyayi ku Rwanda bari fresh seke dati ni byacu ingaji ni zacu uyu wegeze aho ajya no mu bibazo ati aha gusura ingaji biba bisaba hagati y'icyatanu cy'idolari n'icyatanu n'ibihumbi bibiri atariko kuko twe tuzifite baraza gace zirimo bakagahungeta nabo barazifite bo ntiyashinje u Rwanda kuziba yego kugira izabo zisura aho kubushize hari abandi bavugaga ko ngo u Rwanda ruziba ruzibe ingaji ushinja kwiba amabuye y'agaciro ugashinja abantu kwiba ingagi ugashinja abantu kwiba ikawa ni igitero navuga ngo kibi hakongeraho none ibyo birego bindi media gutuma u Rwanda rukomeza ruvugwa nabi bituma yasuku n'umutekano bimaze imyaka 30 bitagira agaciro imbere y'abamwe sibyo yego ya mihanda myiza nayo kayitu yiyitirira no kuvuga ngo mu rurimi rw'abayobozi ba Kongo u Rwanda nta kintu na kimwe rwagezeho kidakomoka kuri bo ukuye misuku uri kumva ndi kuvuga mu bintu abantu benshi baba bavuga ko u Rwanda rufitemo reputation nziza cyangwa gusanga ikintu u Rwanda rutibye Kongo ari isuku umutekano n'iki subwo ushobora gusanga ari ibintu biki bo byose bati babitwibye bari. Isuku hari aho turi buze kugera tuza kubihuza uzange naho babikomozaho. Hari avuze ati iri ya Kigali mu bunishashagirana. Imyubakire n'ibiki n'ibiki ati byose naha. Wenda nako turaza kukageraho. Oya yabivuzemo byo avuga ko byageze n'igihe abanyekongo bazajya baza gukodesha amazu mu Rwanda nyine ngo rukababuze umutekano kugira ngo baze bakodeshe mu Rwanda. Kiba mu minsi yashize ibyo bye byatangiye kugabanyuka. Ha hanyuma izi mvugo rero urabona ari bumwe mu buryo bw'imirwanire y'intambara hariya intambara ni intwaro yo nayo intambara amagambo ni intwaro ikomeye mu ntambara ariko by'umwihariko ikinyoma ko mu ntambara ukuri kwimwa umwanya inzira karengane ya mbere y'intambara ni ukuri kuko nk'ibi nakubeshya harimo ibintu atari ko ndi umunyarwanda mwe no paruko yavuze tumva ukabibona ko ari ibintu by'ibinyoma twemere wenda ko habaho impamvu zituma urwo Rwanda rujya kudestabiliza Kongo bashwana bagira iki barwanda ariko urwego ugere ngiye kuvuga uti umutekano ni ubura abantu bazaza gukodesha iwanjye ubuse n'abari mu nkambi y'ikigeme na bu Rwanda rwaravuze ruti nimuze mukodesha ikigeme abari muri ya nkambi ya Kiziba nabo nabaje gukodesha abari mu nkambi ya Gisagara nabaje gukodesha abari mu Gatsibo nabaje gukodesha hari igihe ibintu nyine bireba ko guti ni intwaro y'intambara ariko tugarutse kuri iki kintu yavuze yuko amabuye yibwe agakoreshwa mu kubaka amazu meza menshi Gisenyi na Kigali ndetse bigatuma bamwe mu bakongomani baza kuyakodesha harimo uburyo bubiri buremereye ngira ngo nawe ugire usize ngo uzukoraho hari ubu buryo bwa mbere bwo guteza intambara kugira ngo amabuye aboneke noneho ubukungu buboneke yamazu yubakwe hagakurikiraho ubundi buryo noneho bwo kujya gushaka abakiriya nanone ngo ya ntambara igakazwa bwa mbere ku rwego rwo gukorwa kugira ngo amabuye aboneke hubakwe noneho nanone igakazwa kugira ngo abantu bahunge babone uko baza gukodesha amazu urumva uburemere bw'icyo kintu donc aragaragaza ku Rwanda rwaba rwungukira mu ntambara inshuro ebyiri ku icyo kintu yego yego we yerekanaga ibintu bigera kuri bine u Rwanda rwungukira muri iyo ntambara ya Kongo ariko ubona ko ni ibitero no kuri discreditinga imbere y'amahanga ubona ko nyine mu gihe intambara y'amasasi tarakunda bahitamo ubundi buryo bwo kurugabaho ibindi bitero bitari by'amasasu kandi ni ibitero ukurikije icyo u Rwanda rucuruza beautification yego rucuruza nyine agasura keza rucuruza ko ari igihugu cy'umutekano rucuruza ko ari igihugu gisukuye rucuruza ko ari igihugu gifite abantu beza
rucuruza ko ari igihugu gifite abantu bakira abanyamahanga neza uri uzarebe iyi mikino nyafurika twagiye twakira myinshi cyangwa nibi tubyakira se kuko turusha abandi bikorwa remezo bya siporo kugira ngo barakubeshye wenda uyu munsi biri kuza mu gihe kiri imbere stade amahoro ejo ndimperukayo nayinyuze inyuma mbona iteye amabengeza rwose umunsi bazayifungura banze niyo nzaba ndi mu bitaro nzabwira muganga ntiyo seru muri ntize ndayikugarurira irasa neza wareba BK Arena sava ubwo na ya stade y'igahanga wenda ntituzingizaza ryari nawe nabwo ari mbi banza na nyuma yuko nyerukamo barivuguruye kuko mperuka ku mukino Rwanda rwatsindiweho na Ethiopia kimwe ku busa bashobora kuba baravuguruye bongera babisabwa media hanijya n'ibindi nibwo mperuka bizagenda biza ku rwego rwa nakakira andi marushanwa akomeye ariko urebye ukavuga ngo 2008 twakiriye igikombe cy'abaterengeje 20 cyagiye ba Haruna na ba Migi na ba banza na ba Kabishi batarakura bari barimo na ba Iranzi twari dufite ibikorwa remezo bimeze gute 2011 twakira cy'Afrika cy'abaterengeje 17 twari dufite ibimeze gute 2016 twakira cyane ibyo bimeze gute rimwe na rimwe hari igihe abo babikurikirana babitaye ku zindi aspe zirenze ibyo u Rwanda rwakira abantu gute rubabanira gute Kongo rero ibyo nabyo mu byigabaho ibitero birimo kuvuga iti aba bantu reka tubabwire tubanduze tubasiga icyondo bya bikorwa remezo bubaka biva mu biganza byanduye birimo amaraso ubona ko ibyo bitero bitahiwe kuri inshuro uyu mugabo ntitwamuvaho tutavuze ku kintu nacyo kireba u Rwanda cyane yagarutse ku kintu cya FDLR ariko agaragaza yuko muri rusange ngo ruriya ni urwitwazo ruri hariya yuko ibyakozwe byashobaga gukorwa byakozwe ariko ko ahubwo anavuga yuko ngo u Rwanda bigaragara ko ngo ariko ahubwo rufite inyungu ngo kuri FDLR ngo kuko ntago rwifuza yuko FDLR eva hariya ngo kuko ihafishize narwo inzitwazo zo kujya muri Kongo zaba nkeye oya ntabwo njye mbyemera hari imvugo Kongo yagiye ikunda gukoresha ivuga ngo FDLR ni umutwe ugizwe n'abantu b'abasaza baraho babiye ibiri biryo nawe yabigarutseho ngo wahunze afite 40 ngo afite 40 nta kintu na kimwe batwaye ku Rwanda ejo ndi Tshisekedi wajya kure aravuga ati rega hari n'intumwa z'u Rwanda zaje kundeba turaganira nabo bakavuga ati rega twebwe ntabwo badukanze mu buryo bw'igisirikare tikiduteye ubwoba n'ingengabitekerezo bafite ariko sabo bantu mwita ko batafite imbaraga kuki mukorana nabo wenda turari ku Rwanda rubabeshyira mudakorana nabo nk'uko mubihakana ariko su Rwanda rubabeshyira na za nshuti zanyu za Loni zikababeshyira ubufaransa bukababeshyira ntabwo ariko mbibona igihari nge niko nkunda kubitekereza uwo tutabibona kimwe ntabimpore mbona FDLR iri hariya nk'ikintu abantu babitse hariya bafite ikintu bashaka kugikoresha bande rero bande baba babitse icyo abayambukije hariya abayijyanye hariya nawe uremera ko hari abayijyanye hariya n'intwari ikazambukana bakayituza hafi y'umupaka w'u Rwanda sibyo nibonamo ko hari ikintu bayibitsemo rero uyu munsi kubikorana n'ubutegetsi bwa Kinshasa nkatekereza ibintu bibiri Kinshasa ibyo irabizi ikibikiwe cyangwa ntabyizi n'intege nke ifite ikiringira iza FDLR akaba ari byo mbona nk'ikibazo ariko kuvuga ngo nta kitwaye no iserika nkubaze nimba nkubwira nti yo mbwa ucumbikiye iwawe iraryana kandi nge ndabizi neza ko irwaye ibisazi kutumbwira uti ariko ino mbwa iri iwanjye kandi mbibona neza ko iwawe nta gipangu kidutandukanye yagira iwanjye gikingize cyangwa noneho iyo mbwa nini iyanjye sibyo ako ntushaka kuyirekura kandi uzi ko yanjye ifatire hanze cyangwa ngo ndeke nze nyitwarire kandi ngiye ndabizi ko ifite ibisazi kandi abana banjye babakinira ku muhanda utandukanye nawe ejo si sotsi kabarya kandi ranabazi mu bantu yaheraho n'abana banjye ibaze none ikaba ari imbwirya selekisi ivuga iti narya wari nzi kwambwa ngo nta kitwaye iriya mbwa ni nziza
niko kaze ni jamani shifadi nta kibazo nkizi kukurusha ivyo wanje ibi bintu uyu mugabo yatangaje muri cyakitangaza makuru iyo byitegereje usanga ari kwa kundi umuntu ashobora gutumiza umuntu akavuga uko yumva ibintu kugitike cyangwa ahubwo yarenze bigaragara ko ari mu kazi tavuga ubwo kubutegetsi bwa Kinshasa buriya Kongo uzasanga bitandukanye n'abayobozi b'ibindi bihugu Kongo nini mpamvu nta nari muzaho nifite umuvugizi wa rushye abakongomani baravuga cyane sibyo ukazasanga rero noneho igihugu kigira n'umubari munini w'abantu bakivugira ntabwo umuvugizi ubirebye uburyange bimeze wagasanze nk'abantu batatu babavuga cyane kuri iyo isho yakaba ari perezida Tshisekedi yakabaye ari Muyaya yakabaye ari Rutundura yego ubanye n'amahanga ariko uzasanga Bemba yavuze Kazadi yavuze Fayulu yavuze Musenyeri runaka yavuze igihugu cyabo gifite abavugizi nka 500 kikagira ibitangazamakuru byinshi kikagira n'amahirwe yo kuba gikoresha ururimi impuzamahanga nta kintu kiri lokale bavuga kitse kitageze hanze sibyo yego nta kintu kiri lokale kuko bavuga mu gifaransa byinshi iyo bita bisakara ubona ko no murongo ushobora kuba waraje ku butegetsi bwa Tshisekedi ariko ugasanga umaze igihe uteguye nka kwa kuno ushobora gutekereza kuhinduka umutunzi ukavuga uti reka ntegure retirement neza cyane nigira mu bintu by'inka nikawa niki nzasaze niturije ugasanga usanzwe ufite ubwatsi buhagije cyangwa ufite ahantu washyira ifamu ukasanga icyo warukeneye no kuzitira gusa cyangwa se kushyiramo inka bariyo bageze igihe bakeneye gushoza intambara y'amagambo ku Rwanda n'itangazamakuru basa nk'aho intwaro zikenewe muri uwo mujyo bazisanga bafite abantu benshi bavuga ntabwo ndi bukurekure rero utagarutse kuri konkrizio ye ngira ngo ejo wayikomujeho ariko wakongera ukagira ikintu uyivugaho nk'umusesenguzi asoza agira ati kugira ngo intambara ihagarare nabo umwanzuro yatanze asoza ikiganiro kugira ngo intambara hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ihagarare nuko ibihugu bikwiye kumenya ko ni igihe Kongo yaba ihagaze ku buryo ibihugu byamenya yuko dufite ubushobozi bwo ko mu masaha 48 tugera muri kapitali z'ibyo bihugu byabo simvuga ikanze imvugo yo kuvuga ngo kugira ngo intambara ihagarare no kuba ibihugu bituranye na Kongo byakisanga byamenye ko ifite ubushobozi bwo kugera muri kapitali zabyo mu gihe cy'amasaha 48 no gukomeza kwerekana ubushake bwo kubaka igisirikare gikomeye yego tugenda tugana ku musozo n'ubundi reka tunasoreze nawe kuri konkrizo yafashe cyangwa asasoza ikiganiro uyu mugabo yagiranye n'igitangazamakuru aho yagivuze ati umwanzuro wo kugira ngo zintambara rero zihagarare mbona ari uko ibihugu duturanye twaba turi ku rwego rwo kuko byamenya amakuru ko dushobora kugera mu masaha 48 dushobora kugera muri kapitali z'ibyo bihugu ati nibwo uwo munsi izo ntambara zose zahita zihagarara si ijambo rikakaye cyangwa ni ijambo rikangitse aya gukanga buriya mu gisirikare gukanga ntabwo bibamo habamo imvugo zo kubwira abantu uburyo ukomeye ukazengira ngo ujye ubona nka kuno kwa Putine ubufaransa butinyamara igihe kirageze ngo twohereze ingabo muri Ukraine mu buryo bweruye nubwo njye nzi neza ko abafaransa basanzwe barazoherejeyo kera Peskov akatavuga ati muzizane tuzimare ati kandi nta banga ririmo aho n'intambara muzamutangije hagati yacu na Otani rimwe na rimwe hakoreshwa imvugo zo kugira ngo abo kurundi ruhande muhanganye batekereze kabiri ariko iyi mvugo y'uyu mugabo yo nibonamo ikindi nibonamo ikintu cyo kuvuga ngo nyamuneka abayobozi ba Kongo nimukomeze kubaka igisirikare cyane mwongere imbaraga mu gisirikare bishoboka ushize nakubwiraga ko mu gihe kitageze ku mwaka Kongo yashoye miliyaridi imwe na miliyoni 200 z'amadolari uri kumva amafaranga menshi mu kubaka igisirikare ubu tuvugana havugwa amakuru muri Kongo ko
ikibuga mpuzamahanga cya Goma hamwe haheruka kuraswa na drone zikarasaswa yari haparitse ndetse bo bakavuga ko ari indege za gisivile zahangirikiye ejo abantu baho mu itangazamakuru bamwe bigambaga kuba noneho hamaze kugera véhicule cyangwa se antimissile zikomoka mu Burusiya ikibuga noneho kirinzwe n'uburyo bwo kurinda ibitero bahawe n'u Burusiya umujyo wo gukomeza kubaka igisirikare cyangwa se kugishoramo imbaraga bari kubikora cyane rokitoma y'abasirikare 40,000 mu gihe gito alliance n'ibindi bihugu kandi ubwo ibyo bakabikora mu gisa nko kwitegura intambara nubwo uyu munsi bavuga ngo biragenda gake ayo magambo ya Paul rero ni nko kurushaho kongera kwenyegeza kuvuga ngo ntakirakorwa ngongere abasirikare ariko nge style nkunda kuvuga ngo igisirikare gikomera gishoboka kubera abanyapolitike bakomeye ese muri politique internali noneho bari bameze neza politique irasobanutse biragenda nibwo igisirikare bigenda neza nko kuvuga ngo ubatse igisirikare gikomeye nta politique ko icyo gisirikare cyaba cyubatswe n'ikiri byagenda gute wagira ibikoresho bikomeye ariko bimwe ejo bigatora ingese ibindi ejo bikagurishwa nyuma y'imyaka ingahe ukabisanga mu mitwe y'inyeshyamba Ive twasoreza kandi ndagushimiye reka ngushimire cyane Servane wakoze cyane yakoze Jean Paul bakoze nabo twabanye muri iki kiganiro sawa.